mbere ujye utaha n'akazi katararangira. Ibyo tureke turabigarukaho. Hanyuma rero muyango nawe urumva bari kukuvuga, nawe aravuga atari kabakobwa yirwa bamvuga. Nibwo ayo majwi rero urumve nawe arimo aravuga ati nibakamvuge, kuko nabo babayeho muri buno buzima, ubuzima bwabo ndabuzi n'uko mba nashaka kubivuga. Barakomeza icyo kiganiro kirarangira, umwana agera no kumubwira ati ngo hari umugabo ngo ushaka ngo kuzajya murya, ariko ngo akamusize ibintu by'akazi yamubwiraga muyango, aratangira kumugira inama amubwira ati abagabo nibakagutware muri ibyo bintu. Hanyuma yararipodinze buretse uwo mwana ibyo kiganiro bakoranye yari ari kumufata amajwi kuko umwana niwe watangije icyo kiganiro, ariko mu recordinga arangije agenda akatingamo akana arimo aravuga kuri abo bakobwa abari ka posting, ariko nibatangirana ikiganiro cyatangiye. Muyango nyirugo baravuga ngo muyango ngo kuki ngo wiriguvuga abandi, ariko ntabwo bazana ikiganiro cyatangiye. Muyango atangira kubaza uwo mwana ati kuki wandi kodinze, umwana arabihakana arabihakana arabihakana, nyuma aza kwemera yuko ariwe wabikoze, amubwira n'impamvu yabikoze. Sibyo ayo majwi tugiye kumva, niturangiza kuyumva ibindi tuyavugeho ndabibabwira, mumenye ngo abantu mugendana nabo ejo n'ejo bundi muzarya n'ibyo mutazi babaroge babamare. Iyi ngiyi yitwa Indahiro Soni yayo Soni, ndagukorera kampeni y'icyumweru nishaka nzazenguruka ku binyamakuru byose nkuvuga paka ari biguhamagaye ukajya gusobanura wakajajwaho. Shyiraho ayo majwi. Okay. Reka uvuge ukuntu byagenze bya bintu nk'uko nabikubwije ngenda kwa kabiro tukagenda tugasinda ikintu kinararaje abantu baje kwakora nimba ari sando, ntabwo njye barabasirika nimba mbazi sinzi amajwi yabo ngo namenya ngo iri ni ijwi rya sando ngo iri ni ijwi rya shina, gusa shina yaje kuhakorera. Nubwo nawe muntu atakubera honesi kuko muntu akunda abakiriya, ntabwo avuga abakiriya we of course, ntabwo ashaka kukubwira ati ngo agenda avuga ibi bose abura abakiriya, ntabwo ashaka kukubwira ati umuyango ngo yaje hamba vuba kuko basire kwindi bose bagenda bakubwira ibintu bitandukanye. Abavuga ngo bakasire nubu ahangaha hari ibintu aba yarambaye kuri WhatsApp nana bikumvisha by'abantu baza bakavuga ibintu byinshi ukuntu ngo basire kwindi murogana ukuntu umuntu bamaze kumubuka twose ababimbuze nanjye rero dufatiye umuryango nzabimubwira byinshi, n'umuntu bajya baza bakamuvuga ibiki n'ibiki ngenda kwatiza kubwira, nubwo hari ibintu byinshi ngenda nyureza baza vuba ngo bari nuko ngo bagenda bakabaroga ngo kuvuga mu kibuno ngo kubi iki n'iki ahubwo ngenda umarigeho mbwiza ukuri uyu mu kinayo yandi ko bebi uyu mu uyu mukobwa nakasa mutwe mbega umukobwa udoda ukuntu arakari keza se sha kumva, ariko mumbabarire mukurikirane bino bintu ukuntu kafi nayo maze abanyarwanda bumve godi kwaza buri bavuga ngo sibura nkari eh mbega kana kakuki ukuntu karukana kakuki
ese Bria hano wampaye mfite amajwi abiri mfite bari guhanurira muyango n'iryo n'indi abari ryo iryo iryo nagwahe ry'iminota 3 buretse urarishyiraho nyuma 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 mikiraho si siringi rushaka oya reka reka buretse gatoya ndebe nizere yuko iryo ngiryo iryo ufugisha n'iryari ndi jada guhaye Iritumaze kumva iringiri tumaze kumva okay none rero shyira hiringiri rifite iminota 2 n'amasegonda 18 rero iryo ndi kureba hano muri WhatsApp yanjye nyuma ya Ugufi tumutima bina n'ikintu wagira. Usimana ni kwisubirije reba iyo modoka ninde muri mujyi wa Kigali ifite. Baje iyo modoka. Eh hano nange nje kukubwira. Baje isimbi modoka. Isimbi hi. Isimbi modoka. Ari hano na isimbi modoka. Isimbi modoka sigiye mutanga aho urugero rw'abagore bitunza mu mujyi wa Kigali. Isimbi ndabizi neza yukaranga. Umva isimbi. Isimbi ariko rero ehe simba mana mujye mu mureko ramwana n'umukobwa w'Imana n'umukobwa kabisa bahano urusengero ntago bamuvuze nabi bati ntago bamuvuze nabi nyine naringize ngako gashibura nkari ngo ni Sonia kamuvuze nabi ngo nka kureka kanande kanare kanani nzaha rekana ni kwe reke gutukana reke dutukana itonde itonde Godifa rekana nako gasari twakomeje garifite Ehano nange nange kukubwira baje atavata umva none ubu host rero yaragiye amafaranga y'abagabo arayakusanya arayarya kuko yabirambitse hasi bona abagabo bagira yego da ko nyine amafaranga ava mu bagabo nshe na hari umushamo None ko nyuma rero mvagasha kabaza. Aza kubyara nawe. Abiri muntu usaje mu mbinda ibintu by'umwana. Buriya nje nze. Nzabana. Bintu byafanikisha. Ndikore, nje mu mama wanje. Namwonyeje. Oya, aka masimbuke. Reka zima ibobo zitajya zose. Nzere kujya twaraguye sho. Nje mu mwana wanje. Umwana wakajya kwara kandi amabati ndamuye mutsinga mu nzira rwose nyine kugira ngo kenda guca amanza ubuse ndajya mu kasi ndajya novation da ese ke ukomeje hariya hari aho twakomeje koko mu by'ukuri turetse ibintu tukareka ibindi mwamba bariye mukabaza kandi naniriya uri uyu mukobwa iriya yiyere kwa okay ari yindi buretse imwe naraye nkoherereje nijoro bite wowe si ngewe nta reka numve Godifa ngo nayo nagwahe kandi nyikweretse ziri kumwe niyo yikinye iyi ngiyi nkinye wampaye aka video ntabwo timwe yiyere kwa se nawe babusha nabanje kuguhereza ya yindi y'iminota nagwahe wampaye yiyerekwa ubuhanuzi ese uyu Sonia niwe wahanuriye ntuza uhanuriye myaka yeah uyu Sonia urabana yahanura kuya ahubwo yagendana n'uburozi mu mugasako rero namwe nago turi bwumvikane Godifa ngenda kubaza ntuza naraye ngo nagwa wampaye ubuhanuzi niyi ngiye maze gukina ubuhanuzi nibwo dufite hano mabusha ubuhanuzi buhe iyi ngiye bari guhanuka iyi ngiye umva good evening mama ngiye umeze neza na mahoro so njyewe ntabwo nizeye rekera rekera
perezio yitwa si umva rero mbabwire umva rero mbabwire sibyo si ayo buhanuzi niba muri mo murumva neza muri izi audio bizose mwumvishije aka kana kari kashishye kabisa nka katumwe pe cyane kameze gutya ego kameze gutya sibyo uyu mwana mwumva wafashe iyi record ni umwana muyango yahaye akazi muri Shine Protocol ariko se muyango ko muyango yaba barakazamuka reka nze nje muhamagara muhamagara muyango ndagushaka hano uvuga ndaje eh uri kumva uri mana mabuja nawe uyu mwana w'umukobwa ya urumva ngo bakorera imisatsi ngo ahitwa kwa Kabera uburetse fita makuru kaho hantu bitwa kwa Kabera ari mu matiko gusa iyo abakobwa batagiye mu matiko cyara mu matiko uwa Kabera niba ari umugore niba ari biki Kabera niba ari bikisumbaze ariko iyo sarivugirwamo amatiko gusa niyo makuru ari hanza ko buri mukobwa wese ugiye yo ntakinda abagiye abagiye gutikura dukomeze ari ntabwo hari ukuntu bigemba nifuza kugira ngo nyine niki niki yaje nk'umuntu wo mu nzego hakatira akahanyura turagira ngo aze kubyumva nabyo sinzi uko muri kubyumva n'ubundi bicaya udusonga bugari baba baduteye oya barabikira abantu murahurura mana barabikira kuba mwe barabikira bazaje bavuga ngo mukunda amatiko mujye mubyemera ati dukunda amatiko kabisa bicira ku mafute ntago bicira kudusonga bugari ayi mana oya siriye da iyo nahageze rero batera udusonga bugari batwaka abagore babo mu bikoni bateka kuri gaze ntari ariko ntibayitekeraho muri sa ngewe mbafite ikibazo abantu baba barimo bararequestinga baba bashaka kuvuga iki yegora ugiye kumubona abangaba ntanubaza na hano nimuzajya mutubona kuri space mujye mumenya ko nta bitekerezo byanyu dushaka tuba tugomba kubabwira ibiturimo tukigendera ntabwo abangaba ugiye kureba no kuvuga ngo hari abantu babashaka ni attention ntugiruza ni babandi ba Godfather zamura ngo gira ikintu uvuga Godfather yamubaza akasubiza ubusa rero bwa muhabene wabo ngahita mutumura iyo ugahita ubumukoza ngo kagenza kumwe we kumwe se baracyakugira sha ntabwo kumwe bakikugira nako anyway so ahangaha turaherahe duherehe harimo abantu bavuga ngo nkora iki indege iki ku bintu byose ari ubutamu tutanziya wapi duherehe ndaherahe so okay duhere ku mupolisi none niko mubyifuza oya duhere kuri aya makuru ya muyango na mbuze muyango yahageze ndibaza kahari muyagiruza ndashaka kugira muyango azamuke ndagushaka hano hejuru manzi numvijwe rya wambwire ngo uraho ngo kwa kundi uvuga koco ahubwo usanzwe uryumva ziturambuye ndi uyu mubyeyi kurusha n'ibintu kurusha n'umukobwa nuwo tuzakundana erega ngira boy ngira girlfriend narabikubwiye nabyo wambwiye ndabikubwiye uri muri ariko ye kwa mushimire mugira udushya bazanga umukobwa dukundana ari hehe ngira be bantu bazi buriya mukobwa ari muri future ni future nyine umukobwa dukundana ari ahazaza tuzagiyewe nari nzi ko ari gateka oya ari muri future gateka se ko mpora uzi ko njenye ko nange ndi muri future uri muri future ariko ntacyo ntavuze ariko nabivuze nabi ntacyo tumva nuko rero bizirikane ntukomeze kumutera ifuwe Brian arafuha ego sinamubwiye ko umukobwa ari muri fitire kandi twavuze ko Brian ari muri fitire nawe buriya afata ijambo tubwire duhere kuri muzo yaba uti duhere reka mbabwire ahantu duhera kugira ngo bize korora n'abantu bamenye impamvu turi hano nanabipostinze kuri Snapchat ndabipostinga no kuri WhatsApp ariko ibi bintu nyine ni ibintu biba bimaze iminsi urumva abantu bakora nijoro ubwo barabizi abahosti urukumva hari abahostinga nibyo bigezweho abakobwa bagahostinga iri umukobwa nyine
babizoberewe muniko navuga nyine harimo abakobwa ni benshi Muyango Joxy genda unyibutsa jiha uwitwa Corona we sinari muzi mubonye vuba uwitwa Basando Basando Sherina abitwa ba Nazinda yaragarutse yego Natania Natania sha abo bakobwa rero bose ahubwo se sabo ariko Sherina nawe ndi hosting nuko ubwo yabuze akabara hosting amo we manuka kicu manuka wiza kumvangira ngongo iki ni pitu iri kunesha umutwe urumva hanyuma rero abo bantu bose bakora amajoro ndabizi neza yuko bamwe muri bo barahanga mu bu account bwa fake ndabizi Mamira Diva wamwibutse Mamira Diva nawe nari mwibagiwe umva aba hosting abo ni benshi ariko muri abo ba hostinga hakaba harimo abameze nk'aho ari bakuru ari nabo babona utuzi cyane harimo Mbega bayoboye imihanda harimo Joxy nyine harimo harimo nande ubwo sara na Mamira Diva nawe ndabona abakiriya benshi nukuvuga ngo nyine hano baguha akazi ko hostinga iyo ukurura abakiriya nyine ubwo sinzi gukurura wenda icyo bashatse kuvuga wenda uburanga bwawe se iki niyo mpamvu nabo niyo ufite abantu benshi niyo nyine ufite abantu bagukunda ha mbonye ikintu mbyita iyo ufite nyine abantu bagukunda benshi iyo wa hostinze ahantu baragukurikira aho hantu wakuzura hakabona abakiriya hari n'abakurikirwa atari uko bagakurikirwa n'ingegera baza mu kabari ugasanga umubosi yacuruje amabyeri gusa nta n'akaboto n'akamwe gari uwo ngo bazamuvana mu kibuga kuko ntabwo abaziranye n'ababosi abaziranye n'ingegera hanyuma rero akaba ari n'abandi bakobwa bahostinga bakabona abakiriya benshi kabisa cyane bakabona abakiriya benshi kabisa abo barimo Muyango ngira ngo ni nawe ubimburiye abandi nyine ubwo baza bamukurikira ibyo birabaye rero hano tumaze iminsi dufite ikibazo uretse ko bamwe bagiye gutanga ikirego kuri RIB niyo mpamvu twanze kubikora nibuka ko ubushize rero nababwiye yuko tugomba gukora space tuvuga ku witwa Jazil hanyuma rero ntitwayikora bitewe n'uko baje kutubwira yuko ngafite ibishorobwa mu mutwe ntabwo ameze neza nyine ntabwo nyine twimutindaho nuko rero turabyihorera ariko tubyihorera kubera ko bari batubwiye ko hari abatanze ikirego muri RIB kuko nyine arifata ni umukobwa mbere yigeze kugerwaho ngewe ukuntu bampaye amakuru yiwe yari umumodo ameze neza rwose ari on top ku bandi bamuzo kujya za Nigeria avuye za Nigeria ngo yageze n'amahirwe agera New York agenda muri ibyo bintu byo kumodaringa hanyuma rero agezeyo bamuteranga inda arigarukira ageze ahangaha rero atangira kwifatira ibiyobyabwenge no kubura akazi urabona ukuntu rero abantu bagenda basaza abandi bajyamo nta muntu arongera yiteza indi nta muntu rero abonye rero ikibuga kitangiye kumugerana yigira mu byo kubyaragura ibintu nk'ibyo by'abamodo abivamo noneho rero abivuyemo asigara rero yinywera ibintu ntibanywa ibiki niba nywa tineri niba nywa esanse niba yihumuriza amazutu ntabwo mbizi gusa icyo nuko iyo amaje kujya igifuri dufite amavideo iwe amaje kujya igifuri ari kwitukira abantu nta mukobwa n'uyu n'umwe wo muri no mihanda atatutse ejo bundi yari ari kuwitwa Odile yatutse Muyango atukuwitwa Teta atukuwitwa Isimbi abo ni abakobwa bose atuka Shadibu atuka nuze Naomi atuka witwa Janine Noch atukana Naomi ni ukuvuga ngo noneho muri abo ngabo uwitwa Muyango uwitwa Shadibu uwitwa Isimbi uwitwa Naomi abo bose ni abantu batamusubiza we aragenda akajya kuri Snapchat wenyine akabyuka zimaje kumwongoza zimaje kugera mu bwonko agahita atangira akabatuka abo bakobwa rero bakamwihora ariko kuri no nshuro byari bimajije kugera ku yindi level ubwo rero yagize gutya aba niba zaramwongoje niba ari shitani we wamuteye aramubwira ati ariko wakiyongoje burana Brian na Jihadira hanyuma rero twamuhaye ibye ibyo turangije tujya no kubimenyesha inzego zibishinzwe ubu impamvu tutanamutindaho nuko mbizi neza yuko RIB iri kumukurikirana kandi rwose RIB bayagize neza kuko ntirenganya niko navuga
ariko ya mukurikirana yareka ni no mu rwego rwo kumutabariza kugira ngo imufashe imujyane muri rihabu cyangwa imwiteho imuvuze kuko n'umumamashe bunda abana nibo babigendera muvure kuko yatanyweye biriya biyo bya bwenge akaba ari kazima yego ndabizi neza yuko ndabizi neza yuko RIB iri hano ndabizi neza yuko ibi bikurikirana urikumva ndabizi neza yuko ibi babikurikirana umunsi ku wundi kubera yuko ntabwo umuntu agomba kuza agaharasinga abantu kubera ama depression yiwe twese hano buri muntu wese namuntu udafite depression mw'abantu duhura n'ubuzima bugiye butandukanye ku buryo nyine twese twara deprimye ariko depression yacu turazimenyera umuntu akamenya ibye akicecekera gatuza akavuga ati nyine ubwo nibyambayeho nta kundi nabigenza reka nshiling rero wowe niba unanirwa kwifata wenda ukumva birakugoye icyo gihe nyine nawe bikurikiraho inzego z'ubutabera ziba zigomba kugukurikirana video zawe umaje kwinywera ibiyobyabwenge hari n'izindi ngari kunywa ibiki ntumbaze izo video zawe zose ziba ziri hanze kandi abizi neza yuko RIB ibifite mu biganza niyo mpamvu rero uwitwa Jazil tutigeze tuza hano kuri space ngo tumuvugeho ngo tuvuge ibyo kuko ntabwo yuzuye kuko niba ushwanye n'abantu bose muri ino mihanda noneho harimo abakobwa nyine kabisa imihanda bayifatiye runini urumva ntabwo uri muzima impamvu rero Jazil agarukamo hano ni ukubera yuko amajwi hari amajwi ejo bundi yagiye hanze ya Muyango ajya hanze ari uwo Jazil ya postinze so ni ukuvuga ngo abayafashe barayafashe kuko Jazil nyine yari ari muri icyo gihe cyo gupostinga tuka abantu bayahereza Jazil akora iki arayapostinga ayo majwi rero ngira ngo sinzi niba muri buyashyiremo niba biri bugende gute cyangwa si ngombwa ayo majwi oya ni ngombwa kuko hari nanda ngezeho mu kanya yanayabanjirije aho ndashaka ko tuza ari hehe Muyango yahageze cyane simbizi mu murebe kuko ubwo uzi ko ntunguwe mu kanya gashize nandi kuvugana n'umuntu uri muri groupe yabo bakobwa ndaza kubabwiraho uzi ko amajwi yagiye mbere ariyo asohotse mu kanya nuko ntawe wampaye ego ko ikintu cyo nababwira cyo mwabakobwa mwese muri aha nganda bizi ko muri aha ndi kuzibona zose ziri aha hasi niho ziri ndi kuzireba njyewe mbabwire ngo mwabakobwa mwe mugiranirana amashyari sibyo kuri rwa rwego nyine ngiye nkanjye nta wapfa kungirira ishyari kuko ngiye sindi umukobwa mugenzi wanyu urikumva oya wowe uri mu rundi rwego ngiye ndi mu rundi rwego kuko ngiye uyu nshotoye none se ntiwavuze ko ntiwamubwiye ko ari future ngiye ndi mu yindi si itari y'aha ngaha hafi kuko ngiye ntabwo wapfa kumenyera ngo nkwihorere ariko aba bakobwa bazanicana aba bakobwa bazamarana aba bakobwa bazarugana kubera yuko bagiranirana amashyari kandi ngiye ndaza kubigarukaho murambivugaho sinzigera meza ngiye nkora akazi k'ijoro ndababona imitima mibi yatutaniye hano barahemukirana umunsi ku wundi nuko bano bakobwa ntago bazi kuvuga ntago bazi kwivugira baragenda bagashiriramo bakagenda bakihangana imitima ikabyimba bakenda guturika ariko hakaba arimo abakobwa bagiranirana amashyari ari babo ngabo mwumva bugacya mu gitondo bakumva babakuye mu kazi kubera yuko basigaye bacuruza bakabona umuntu waguze botoni waje akagura konyage na bazuka urikumva mu gihe ubundi mu bari barimo baragura amayoga agura za miliyoni barimo baranywa urikumva none buriya kugira ngo ibintu tubikiriyaringe iri zina ry'umukobwa umukobwa Ndahiro Sonia mumucakire yitwa Sonia Ndahiro Sonia mumuzane mbere yuko tuzana Ndahiro Sonia tufite nta mpamvu yo kuzana ejo naramushyize hariya sinari namudarabye ko ari uko nike nagezeho nkavana ifoto ye bitari byiza gupfa gushyiraho ifoto y'umuntu njye namupostinze bagende kureba ku mbuga nkoranyambaga zanjye so tugende dutya tugende gakeya sibyo kubera iki Muyango ataraza nicyo kibazo nibaza Muyango zamuka niba Muyango zamuka hano gato turashaka kugira ngo dukiriyaringe bino bintu ngwino ariko mbere yo kubikiriyaringa rero ntabwo muri bukiriyaringa ibintu abantu bataza abantu muri kubashyira mu gihirahiro araza gukiriyaringa abantu bazi iki mubanze mubakinira ayo majwi ndahera kuyahe ndeka yahe okay urahera kuri iri nguhaye ukurikizeho ririya ryakosinzwe ubundi tumanuke na ryarinde naguhaye ry'iminota itatu mama nyabo ni ukuvuga ngo reka umuntu aba amyutinze abanze yumva ayo majwi turagaruka nyuma y'ayo majwi. Check it out.
Hagize hati arahiye abagabo bamenya uryoye kigikoma abagabo bamenya uryoye kigikoma arahiye hari hashya noneho acha twemereye hivi aya majwi nyo kugira numva so niba mudahari ubudahari giti ntikimugwira Clemas disi ngo ngugiye kurongora ariko ngo nabwo mugiye kurongora ngo amuteye inda Felicitations nzagutwerera itone nta gatwi turi amukobwa twarahuye n'urukundo ariko nkubibyinda ibyinda y'umugore wa Clemas muyigira n'uko mwabanga yegura kwagemera ku munwa wananiye ereka turamukunda reka dukome iyo ushaka gukeza umuntu nuko muhamagara ndakuza reka tugende aya majwi Jihad Manzi yasobanure aya majwi tugiye gukinira abanyarwanda naya uno kuvuga ngo hari amajwi yabanjirije asohotse mu kanya niyo nguhaye noneho afite iminota 2:39 hari ayasirikiriye cyane none ariyo yuriya mukobwa ya postinze niyo nayo muhita mukurikizaho nuko uvuga ngo hari umukobwa witwa Sonia ni bica niko navuga yaragiye akarikodinga umukobwa ariko ni hahandi tugomba no kumuriportinga kuko kirazira kikaziririzwa gufata kuri codinga umuntu utabimusabiye uburenganzira yes na makosa akomeye cyane umukobwa nawe aze hano kuri space asobanura impamvu oya burya jyewe ntaze kuri space ndiho bitabaye rwose wa mwana w'umukobwa we ribu nita gutwara nanjye ngomba kurekama cyane rwose ni gute umuntu ni gute uyu mwana w'umukobwa amajwi yatumwe ariko ntakaburi mvano hari ahantu ngo bisukishirize imisatsi niho bicaye bakeza uwitwa Muyango nyamukobwa aba muri pota araza ati nyamara aba bantu barakuvuga ati gutese kandi barakuvuga nibyo bireye muri ayo majwi yose baragenda barayumva nkubwire umva ukuntu ayo majwi mu gihe kunateye nukuvuga ngo Muyango yahaye umukobwa witwa Sonia irindi yitwa Ndera akazi oya hari irindi zina ryiwe ese wakoresheje rimwe ariko se kubera iki navuze amazina biri ko ba Sonia ari benshi kandi ngiye izina ryiwe hano ndifite bavuze Sonia bagira ngo ni Sonia w'umudirishi ni Sonia Ndahiro yitwa Ndahiro Sonia uyu mwana w'umukobwa yagiye gusaba akazi Muyango kuko Muyango afite company yitwa Shine Protocol y'abantu bakora protokole mu birori bigiye bitandukanye hanyuma rero Muyango amuha akazi hanyuma rero amuhaye akazi umwana aza kubwira Muyango bari mu kuganira kuko bamaranye igihe umwana aza kubwira Muyango ati Muyango ariko hanze aha barakuvuga ntago bagukunda ese Muyango kuki abantu batagukunda kuki abantu birirwa ese ko bakugirira icyari ariko ubifikira urenye cya champagne warwana yakuzaniye ese parasiti uwo muntu akeneye ubuvugizi nawe uramushihuye uwe yaragowe uvugiza aba agiye kuri ribu badukatira igihumbi Olivia aranzegereza uri kumva hanyuma rero umwana bari mu modoka ya Muyango aramubwira ati Muyango wabantu kuki bakwanga ko nyemba mbona uri umwana mwiza ko waduhaye akazi muri Shine Protocol ko tubona ukuntu udutreatinga nyine byiza nk'umumama utugira n'inama ati ni ukubera iki abantu bakwanga Muyango ati se baranyangira iki njyewe ati banyanga batanyanga njye n'ubundi mfite urugo nitaho mfite ibyo ndeberera ndi umukobwa uzi icyo nshaka muri no mihanda ntago ngo ibyo ntago bindeba ati se abantu bamvuga mubwira yuko nyine abitwa ngo ba Sherina n'abandi bakobwa muri buze kubyumva ngo bamuvuga nyine bavuga yuko ngo Muyango ajya amara iminsi itatu ataratahiwe mu by'ukuri aho ndi umuhamya wo kumuhamiriza Muyango ko njye turakorana mu cyumweru dukoranamo inshuro nyinshi Muyango niwe muntu wa mbere ujya utaha n'akazi katararangira
ibyo tureke turabigarukaho hanyuma rero muyango nawe urumva bari kukuvuga nawe aravuga atari kabakobwa yirwa bamvuga nibwo ayo majwi rero urwumve nawe arimo aravuga ati nibakamvuge kuko nabo babayeho muri buno buzima buzima bwabo ndabuzi nuko mba nashaka kubivuga barakomeza icyo kiganiro kirarangira umwana ageraho no kumubwira ati ngo hari umugabo ngo ushaka ngo kuzajya murya ariko ngo akamusize ibintu by'akazi yamubwiraga muyango aratangira kumugira inama amubwira ati abagabo nibakagutware muri ibyo bintu hanyuma umwana yararipodinze buretse uwo mwana ibyo kiganiro bakoranye yarari kumufata amajwi kuko umwana niwe watangije icyo kiganiro ariko muri kodinga arangije agenda akatingamo akana arimo aravuga kuri abo bakobwa aba ari kapostinga ariko nibatangirana ikiganiro cyatangiye muyango nyirugo baravuga ngo muyango ngo kuki ngo wiri kuvuga abandi ariko ntabwo bazana ikiganiro cyatangiye muyango atangira kubaza uwo mwana kuki wandi kodinze umwana arabihakana nyuma aza kwemera yuko ariwe wabikoze amubwira n'impamvu yabikoze sibyo iyayo majwi tugiye kumva niturangiza kuyumva ibindi tuyavugeho ndabibabwira mumenye ngo abantu mugendana nabo ejo n'ejo bundi muzarya n'ibyo mutazi babaroge babamare iyi ngiyi yitwa Indahiro Soni yayo Soni ndagukorera kampeni y'icyumweru nishaka nzazenguruka ku binyamakuru byose nkuvuga paka ribi guhamagaye ukajya gusobanura wakajajwaho shyiraho ayo majwi okay reka uvuge ukuntu byagenze biriya bintu nk'uko nabikubwije ngenda kwa kabiro tukasindika n'iki ntararashe abantu baje kuhakora nimba dusanzwe ntabwo ngiye barabasire ko nimba mbazi sinzi amajwi yabo ngo namenya ngo iri ni ijwi rya sando ngo iri ni ijwi rya shina gusa shina yaje kuhakorera nubwo nawe muntu atakubera aho nise kuko muntu akunda abakiriya ntabwo yavuga abakiriya be of course ntabwo ashobora kukubwira ati ngo agenda avuga ibi bose buri abakiriya ntabwo ushobora kuvuga ati umuryango ngo yaje hamwe uvuguye kuko basigaye kwirinda bose bagenda bakora ibintu bitandukanye abavuga ngo bakose nubu aha ngaha hari ibintu aba yarambaye kuri whatsapp nani bikumvisha by'abantu baza bakavuga ibintu byinshi ukuntu ngo abantu ngo basigaye kwirinda murugana ukuntu umuntu bamaze kunuka rwose ababimbuza nanjye rero dufatiye umuryango nzabimubwira byinshi n'umuntu bajya baza bakamuvuga ibiki n'ibiki ugenda kwati nzabikubwira nubwo hari ibintu byinshi ugenda nyine zabaza bavuga ngo banuka ngo bagenda bakabaruga ngo kuvuga mu kibuno ngo ku biki n'ibiki ahubwo njye ntuba ari njyewe ntubwize ukuri uyu mu kina yo yandi ho bebi uyu mu uyu mukobwa ntakasa mutwe mbega umukobwa udoda ukuntu arakari keza se sha kumva ariko mumbabarire mumbabarire mukurikirane bino bintu ukuntu kasi nayo maze abanyarwanda bumve godi kwaza buri bavuga ngo nsa mbega kana kakuki ukuntu kano kana kakuki
ese Bria hano wampa mfite amajwi abiri mfite bari guhanurira muyango n'iryo n'indi aba iryo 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 nagwahe ry'iminota 3 buretse urarishyiraho nyuma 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 mikiraho si siringi rushaka oya reka reka buretse gatoya ndebe nizere yuko iryo ngiryo iryo ufugisha n'iryari ndi jada guhaye Iri tumaze kumva iri ngiri tumaze kumva Okay no rero shyira hiri ngiri rifite iminota 2 n'amasegonda 18 rero iryo ndi kureba hano nyuma ya gifite umutima we nani kintu wagira usimana ni kwisubirije reba iyo modoka ninde muri mujyi wa Kigali ifite baje iyo modoka hano nange kukubwira isimbi modoka isimbi hayi isimbi modoka ari hano na isimbi modoka isimbi modoka sigiye mutanga aho urugero rw'abagore bitunze mu mujyi wa Kigali isimbi ndabizi neza yuko aranga umva isimbi isimbi ariko rero ehe simba mana mujye mu rekura mwana n'umukobwa w'Imana n'umukobwa w'Imana ntago bamuvuze nabi bati ntago bamuvuze nabi nyine naringize ngako gashibura nkari ngo ni Sonia kamuvuze nabi ngo nkakore reka nande kanare kanani nzahare rekana ni kuri reke gutukana reke dutukana n'umuntu cyane n'atanga itonde itonde Godifa rekana nako gasari twakomeje hano nangiye kukubwira baje atavata umva none ubu host rero yaragiye amafaranga y'abagabo arayakusanya arayarya kuko yabirambitse hasi bona abagabo bagira yego da aza kubyara nawe abura umuntu uzajya mu nzira ibintu by'umwana buriya njye nyine nzabana ibintu byafunitse njye umwana wanjye naramwonyeje oya aka amasimbuke reka zima ibobozi zitajya zose nizere kujya twaraguye sho njye umwana wanjye umwana we akajya arwara kandi amamba ati ndamuhuye gutsinga mu nzira rwose nyine kugira ngo kenda guca amanza usanga njya gufatirya ntajya novesha byawe ese ke ukomeje hariya hari ahandi twakomeje koko mu by'ukuri turetse ibintu tukareka ibindi mwamba bariye mukabaza gukina n'iriya uriya uyu mukobwa iriya yiyere kwa ariyi ndi buretse imwe narayinkoherereje nijoro bite wowe ngewe nta reka numve Godifa ngo nayo nagwahe kandi nyikweretse ziri kumwe niyo ngiyukinnye iyi ngiyi nkinnye wampaye aka video ntabwo timwe yiyereka se nawe babusha nabanje kuguhereza ya yindi y'iminota nagwahe wampaye yiyerekwa ubuhanuzi ese uyu Sonia niwe wahanuriye ntuza wahanuriye imyaka ya uyu Sonia urabana yahanura kuya ahubwo yagendana n'uburozi mu gasako rero namwe nago turi bwumvikane Godifa ngenda kubaza ntuza naraye ngo nagwahe wampaye ubuhanuzi niyi ngiyi maze gukina ubuhanuzi nibwo dufite hano mabusha ubuhanuzi buheze iyi ngiyi bari guhanuka iyi ngiyi umva good evening mama ngiye umeze neza na mahoro so njyewe ntabwo nizeye rekera reka
perezyo yindi si umva rero mbabwire umva rero mbabwire sibyo si ayo buhanuzi niba muri mo murumva neza muri izi audio bizose mwumvishije aka kana kari kashishe kabisa nka katumwe pe cyane kameze gutya ego kameze gutya sibyo uyu mwana mwumva wafashe iyi record ni umwana muyango yahaye akazi muri Shine Protocol ariko se muyango ko muyango yaba barakazamuka reka nze nge muhamagare muhamagare muyango ndagushaka hano uri byo niyo ndagushaka ubujyo eh uri kumva uri mana mabuja nawe uyu mwana w'umukobwa ya urumva ngo bakorera imisatsi ngo ahitwa kwa Kabera Kabera niho bavugiye muyango uburetse fita makuru kaho hano bitwa kwa Kabera ari mu matiko gusa iyo abakobwa batagiye mu matiko cyara mu matiko wa Kabera niba ari umugore niba ari biki Kabera niba ari biki sumbaze ariko iyo sarivugirwamo amatiko gusa niyo makuru ari hanza ko buri mukobwa wese ugiye yo ntakinda abagiye abagiye gutikura dukomeze noneho ngo ni haba bavugiye uyu mukobwa arazarira abwira muyango Muyango biramurenga komeza afuka uyu aba bantu bamvuga gutya koko bo nibigenda gutya na gutya gutya na gutya ese ubundi ninde wabivuze ngo nuwitwa Sherina Sherina rero ngo afite umukobwa bagenda na ufite umutwe ungana nk'uyu wanje nimba muri kureba neza murambwira ngo wuzu uyu bugome n'amatiku umunamwe mumbwira abantu bajya gusukisha imisatsi aho bagasukishije imisatsi bakagenda bakicara ku muntu bakamuvuga bakamutuka bakamumanuka umuntu uzamuvuga mukorana umuvuge mutagikorana umuvuge mutanakivugana mu byukuri uyu mwana rero aba muri groupe y'abantu bagera muri bane abo bane utu tu video niho yatwoherezaga bararangije baraturekura nabo ngo bagize icyari ngo nuko ngo muyanga atabahaye akazi niko nabo kubirekura uyu ngo ni Sonia rero akagashibura nkari mumbabarire uyu mwana n'uburozi yabutanga mureke mbabwize umuntu ufata telefone mbarari ya Godfather mbarari radi hano Godfather naga mihandi yibamo icececeri none marse icececeri nago turi gutukana turimo turakebura turi gukebura uyu mwa mureke mbabwire mwabakobwa mwe mwirinda abantu muvugana bameze gutya bameze nk'udushitani baza bakabari coding ejo n'ejo bundi uzavuga ijambo rimwe bagende bari kate mu magambo nk'icyatanu baba ari ryo bakuramo nibarangiza bagende bagukwiza isi yose ikugira umwanzi kandi bitari ngombwa uyu mwana w'umukobwa yaraje muyangwa muhakazi muri Shine Protocol yahembwaga ibyari byo byose sinza amafaranga hembwa ariko abakora muri protocol ntago barenze ibihumbi makumyabiri nimumbwira umuntu ujya kwigerereza akajya kuvuga abantu bameze gutya babakire agahangana nabo yirirwa ari muri pota wagira ngo aradeduwa n'amagambo ava hano ajya hariya avuye aho kwa Kabera ngo bajya gufata amagambo araje azaniye muyango nawe biramurenga aramubwira ararikodinga umwana aragenda arohereza muri kumva uyu mwana niba agifite nyina agifite amahirwe yo kuba afite nyina nyina namwicaza muganiriza amubwira isi anamuganiriza imihanda suku nguko umwana w'umukobwa akwiriye kwitwara umwana w'umukobwa ugikora ibihumbi makumyabiri iyo hanabonetse ikira noneho buretse gatoya ariko uri muribaza umuntu reka mbabwire nuko mujya muzajya mwumva ngo umuntu yapfuye ngo umuntu bamuroze mukajya guhiga ngo umuntu ngo nuwakure ndakurahirira kuri ko nta muntu wakure wakugirira nabi ibyo ndabibabwiye nta muntu wakure waguhemukira nta uhemukirwa n'umuntu muhorana niba uyu mwana kakanyamaswa kagakoko kaza kakicara bagatera stora gafata record ari uburozi bamuhaye bakama amafaranga urangira ngo nago yari kubimuhereza akabuhereza mamigeri yabumuha yabumuha umuntu guhemba mukicara none wanarangiza umva ahantu babera abagome wanarangiza kugira ngo ufate ibyo mwavuganye byose ubishyire hanze ugakatama karima aravuga abandi bantu kubera ko abanza ugenda ukatuka umva wabanje kumushyushya umutwe umubwira ukuntu bakuvuga umubwira ukuntu biruka bavuga ngo ntujye utaha kandi utaha umubwira ukuntu gusuzugwa mbega umuvuga amagambo umaje kumwakiserera ageza havuga noneho wanze kubishyira amahugura agiye ushyiramo ibyo ari kuvuga abandi bantu umuntu ukoresha umuntu hemba ji yego ariko ubundi tuvuge iyo minsi itatu yatatashye nimwe muba mwagiye kumusigarira ku rugo nubwo mu by'ukuri buretse gato Godfather twigenda gake izi voice note ntabwo zigenze gake none se ko turi gushaka kugira ngo tuzikine utu dukobwa turicara tukazengereza abantu
iyo sarari kandi mureke saro iyo saro ngo ni saro ya iyo saro ni saro yagene wa matiku uwabuzi cyakora uwabuzi cyavuga ajya muri labero niba ari labere rero imbare rebere ngo ni kabere nimba ari kabira kimwe niba ari kabira niba ari inde niba ari ibiki bakagenda ngo bakicara bakavuga umuntu ikintu cy'ambere aba bakobwa mwirirwa musebya muvuga niba ari kuri levo yanyu ntago bagenda mu bintu byanyu murabizi neza ko iyo bakoze akantu mukigana mubayeho kubera ko mwigana ibikorwa byabo urimo urumva umuntu arimuka mu nzu namwe mukimuka yagura akamodoka namwe mukamura akaguzi yagura ikariso muri yagura ikariso kwa harya wa ndabyibagiye kubera ubugambo bwinshi use ndami uwo n'umutaka handi gikondo uri kumva hoya muri mana we uyu mugore ucuruza amastring n'amakariso mugi ndamwibagiwe okay bakaje reka nkubwiza ukuri aba bakobwa mwirirwa musebya aba bakobwa mwirirwa muvuga ni muri kuri level yabo sibyo reka ibi herezi somo yuko umuntu atagirirwa nabi n'abantu bo ku ruhande uwo mukobwa yagirirwa nabi none se uyu mukobwa aracyakorana aracyakorera muyango cyangwa yaragiye muyango araza kubivugira ngo ariko muyango ndabizi neza yuko ubu ngubu ubwo ngo yagiye ngara musobanura ngo amusaba imbabazi yaramumbwe wabona yaranamubabariye muyango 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 n'umuntu woroshye buriya sibyo ari hano yambwiye ngo rita umukerera azamuke muyambabariye nazamuke kuko turashaka kugira ngo dushyireho umva ikintu nshaka buriya na jihad urumva muyango afite business akora sibyo gufata muyango bagaterura bakagendera bagashyira ku karubanda bagahindanya izina rya muyango muyango niba bishyize ku karubanda rwose jyewe ntugire ngo buriya barashaka kugira ngo muyango izina rye bareke ntabwo umuntu ariko ariko godifa igora ese godifa n'abantu bari hano mumba bareye mu nyumvire uyu mwana w'umukobwa ngo ni soni harya ngo ni soni yakabiragane ni soni yakakimana uyu nguyu tube tumure uyu nguyu ni kumva nta n'impamvu yo kumutaho umwanya icyo nshaka ni ukugira ngo buretse uyu mwana w'umukobwa aragiye ari gukora muri iyo kampani mwumva ukuntu mwabakobwa mwe muri iyi mihanda n'umuntu wese uri hano ntuzahemukirwa n'umuntu wa kure uzahemukirwa n'umuntu uri iruhande rwawe wumvise ko yaje aracyashyaza ngo ariko bakugirira ishyari ngo reba ngo mufite amamodoka mu buzima uyu mwana w'umukobwa bamuhaye uburozi abamutumye kuri kodinga bagiye kwa mwamini cyangwa bakajya sumba wanga bakamuhereza uburozi mugira ngo ntiyabutamika bakamuha n'amafaranga noneho rero buretse gato mumbabara mu munota umwe we ntarabyibagirwa ni ukuvuga ngo hano bano bakobwa amashyari bagiranirana iyo babonye mugenzi wabo hari akantu ateyemo imbere imitima irahagarara baba basinyitse amenyo bameze gutya uri kumva muyango ejo bundi nibwo afunguye sayini porotoko kubera yuko arimo arikorera ibyo byose biva mu mitsi yiwe aba yagerageje kwitanga mani aritanga mama migera aritanga arara ijoro ryose arimo arakora byibuze n'ayo yakoreye akagira ikintu abereka akavuga ati ntabwo nshaka kuyarya njyenyine reka nshinge kampani iri buhereze abasore n'inkumi akazi urubyiruko akazi dusaranganya amafaranga bro ntago aba yariye wenyine urimo urumva ariko mwarangiza hano utera intambwe gatoya bakakurira noneho rero bano bakobwa bafite n'ukuntu bangana oji orijinari bakangana bya bindi byo mu marasapani ibingibi ngo Brianne ngo yakwanze ngo yaje ngo aragutuka ngo birarangira reka bo baba bafite inzangano ku buryo ari n'uburozi mfitemo na bamwe ngewe nzi birirwa bambwira ngo birirwa bajya mu bapfumu ni uko tutarahura ngo dushware umunsi bamfitayeho nzaza mbaterekera ahangaha mbakirireho na koso n'akadomo urakoze cyane muyango namba baraze kuko izina ryiwe muhamagare kuri telefone ndashaka kugira ngo muyango tuhite tunagira tushaka kugira ngo tuvaneho uyu mwana bari gushaka kumusiga tubivane tubishyire iruhande tugaruke ariko mbwira abantu barimo ahangaha wowe muntu uri ahangaha mwese mukunda kubaho ubuzima bwanyu bw'inzozi niba uri ahangaha udaforowinga isimbi ngo ugende urebe ubuzima umuntu abamo bumwe mwifuza utakoma isimbi namubonye hano nguyu isimbi niba uri kureba uyu nguyu umeze isimbi modo uyu nguyu umeze nk'umutako wamubonye uyu nguyu umeze ureba niba utari wa foroyinga ariko muribuka bamwe bavuga ngo baba bashaka wibagora aba ngaba ibiko bamwe bibera mu bubari isimbi yibera mu rusengero iyo atari mu rusengero aba ari kwibereye mu rugo bari kwita ku mugabo wiwe iyo atari mu rugo cyangwa yagiye gutembera bagiye muri isirayeli bagiye mu butariyani bagiye mu nyanja iyo atagiye y'ibirahuri yego isimbi y'umuyanira n'umutima mwiza atazagira n'umuyobera tuba turi gukubitanira mu marange muri kodari
ngo imiceri ngo ya pilau ngo wewe yagiye gutembera da isimbi ntabwo ariko iyo bagize gutya ngo barabatembereje babakoza Kampala nkababona muri mo muri nkwesho undi e baba mwaza champagne z'ibihumbi 400 ya magana amakuru mfite ngo ikiro bitagabane yo kujya kuri Mars ye gutemberera ku ndi mugu ino azajyayo mu izina rya Yesu oya azajyayo isimbi Godfather, I miss you too. I miss you guys. Oya, oya wo kunda muyango by'umwihariko nige icyagiye cye umutipe umuntu w'umukobwa mana uri kwiyerera umwana batangiye bavuga ngo ukwebwe nibuzaba ukubura abantu nago mujya mu buri baburi ibintu bavuga bice abantu yo mu banyabantu bimere neza muhora mudutega iminsi ko sinjo muyango nagaro muyango ntagaro umukobwa ni umudamu siri ho play afite umwana ari afite umuntu ari kuruhi afite umuryango afite umuryango ni umukozi niwe ubonye umuntu ufite umugabo arara mu kabari je akabyukira kuri radio je agakora afite ubuzinka bungahe mana uratuza rwose naho ndiyirirwa akorera 20 yo habonetse akaraka yirirwa yaturatuye azengurukana ubukasete wowe ntago namutaho n'umwanya kuko rwose uretse gato uwo mu ako kantu reka tugaruke gato itsire reka tugaruke gato kuri iki kintu ndashaka muyaho yahageze muyaho urakandantu hari aka micro uri butare ni kure umva ye itonde Godfather wishaka kugira ngo muyaho ntago abizi muya Miyango sham sorry na trying to guhamagara phone yawe ayikuye ayikuye kabisa stress zawe nyinshi ariko bakureke Ese iki nyandikira ngo hakandika ni melody bakureke rwose karame Miyango n'umukozi bamureke uraho muraho mwiriwe neza amakuru amakuru ndashimye imana Tashimye mana. Ni kudiri ijwi ryawe ubwire papa Migeri ko nta kindi kibyihisha inyuma nkunda ukuntu uvuga. So, agataho rero. Agataho ngaho. Hano hari amajwi sinzi niba wayo ariko se ko ariwe wayavuze uranirwa kuyumva. Aya majwi yawe yaciye ibintu byati turashize. Ntabwo twatuzi kwaguze na Range Rover. Ari zahemba. Bati, welcome to the club. Tumenye ubu uko ugenda muri Range. Nayo ni umweru nk'iya isimbi. Nuko. Godfather. Ihangane gato ngo uce mu ijambo sibyo nta kibazo ugari wowe nje wa nyina wanyigishije urambwiye ngo nkande ngo kuri micro nandwo nari nzi ko bikora pe ibintu bya space na twitter nago nkunda kwikoresha cyane buriya nje nkunda kuba kuri instagram na snapchat so rero umutima wanjye wari wambwiye ngo aha hantu simpazi ariko sometimes nyina abantu bakunda gutuma mvuga kuko nta nubwo ndavuga pe ntera story ariko gutya muri social media ari ukuntu bingora muri zi audio umvishe ko nandi gutera story so ubwo rero nteka ntitubivuge ibintu byinshi uriya mwana kuriya byabaye niko byagenze yansabye imbabazi nanamubabariye kandi nyuma yaho Jawe ntamwizambo sibyo. Jabo mwihorewe naranamige. Nana bisengeye nge maze iminsi 3 senga telefone yanjye niyo mvere yaravuye isi. Nge namaze kumenya ko ibintu ntago byabaye kubera wenda Sonya niki ari urwango. Nago mbizi mwe mufatwa mu bishaka. Ariko nge ntekeza ko ari Imana yashaka kuma isomo ikanyereka. Kuko ibintu byabaye byihuse cyane mu buryo ntatekerezaga byabaye n'undefite umunsi muremure yageze umunsi muremure biba mu masegonda ibintu byabaye mu masegonda kwa kuntu ubona ikintu nk'uko wakora accident mu muhanda so rero ndumva nta bintu byinshi nabivugaho ni kuri Sonya namubabariye waramubabariye mamigiye mbabariye nyumve umva nani uwase tugende gake
ikintu niba turahangana ngo turanga kugira ngo dusubire mu byabaye ubwo tugiye ngo dushyireho umucyo abantu bagushashire umucyo ndashaka ngo tubishyire umucyo niyo mpamvu uribuze kuduha headline yabyo byatangiye gute bigenda gute kuki wisanze muri ibi bintu uri kwisanga muri ibi bintu ni ukuvuga ngo ukuntu headline nayivuze ni nk'uko waba uri mu muhanda ukabona accident abaye pa kuko hari ukuntu njye dukora ibiraka hama hanyurayo kugyanje ndende niba abana bari gukora nimba baje bambaye uniforme utuno nkuru ntabwo ari ishuri urabona hanga hano dufitemo ibihumbi bibiri n'abantu magana ane hafi magana atanu ndashaka kugira ngo dushyireho umucyo ama uniforme yiki tubwire kampani yawe ni imyenda imyenda ya shine protocol ni ibiki shine protocol ni kampani yiwe ihangana gato ya protocol hano hari uburyo wamamaza kandi utamamaje ni agence no kwamamariza umuntu abagomba gusobanura protocol ubundi kaze mubwire mu yabukuntu bigenda ubundi umuntu yaguteye amabuye ntabwo yafata ngo yayimujugunye urayafata ukayubakisha reka babazanye ibingibi habonekeremo n'uburyo bwiza bwo kumenyekanisha ibyo ukora ngo byagenze gutyo company ni iyihe niko bimeze okay okay ni company cyangwa se naje nanubwo ari company na agence karaho nkuriyemo n'abana banjye bakiri bato bashaka nyine kwiteza imbere nabo kuko nanjye nibyo nakoraga mbere bahere nabahurije hamwe nyita Shine Protocol nzana amabana abahungu n'abakobwa tukora mu bukwe mu mapartis mu bintu byinshi bigiye bitandukanye yego ya ni nuvuga ngo ni company wafunguye ukita kaje ariko twaturumva ko ari company muyango afite company ifata abantu ni company yitwa ni company nuvuga ngo agiramo abantu mwese abantu bafite ibirori mo babakire mujye muyihakazi okay so iyo niyo company ya muyango afite ubu turi kuvugana afite company yitwa Shine Protocol ifasha abantu mu birori bitandukanye izingizi ndiburayi zirahaba abantu zirahaba abaserva ubundi byigiye kizagera muya kizagera kuryo n'amahoteli azajya bakenera amahoteli abafite abantu benshi ukabahereza abantu ukajyana ama contract n'abantuzana n'amahoteli none ukabohereza nk'abaserver we bakakwishyura ukazishyura abakozi bawe ibingibi byo niko kazi kambere nakoze nkimara kuzerera nkava kose ntagihugu ngira ibingibi ni kuko ni company nziza cyane iyo company yawe yigeze ya uzagira naho uhereza abantu par jour ukabishyura imyaka byizi gusa kipira apo kabisa ngaho tubwire rero Shine Protocol wakomereza ariko ndabinyura hejuru rwose mwihangane si mana we yabishyize uwo munsi w'ikiraka hanyuma njya kubareba biraho bisanzwe kuko njyewe hari ukuntu nkora contract n'umuntu wo mu bukwe akambwira rero bizaba byiza nawe uhageze hari n'abantu batabizera ko wenda ari ibyanjye uwo munsi rero narahageze mu gutaha nibwo nyine umwana yaje aranyegera tu nyine atangira ambwira ibintu se sinzi ikintu nari hajye na rimwe yarambwiye ngo yaje akererewe ndamubwira it's okay next time ujye ubivuga niba yari expectinga ko mubwira nabi arambwira none se mamige ko mbona uri umwana mwiza gutya niki ibintu nk'ibyo turaganira ari amari code ni menshi twavuganye ibintu byinshi mugira inama nyuma yaho naranamamagana ndambwira Sonia ndagusabye basi niba ufite ikigano cyanjye nawe cyose gishyire hari ako nakubwira ibintu byiza ntabwo birari ibyo bintu byonyine wa postinga cyangwa wahereza abashuti bawe ariko nyine byabaye nuko byararangiye nibyo nta kindi mfite mbivugaho hanyuma kira kiganiro nyuma yaho uwo mukobwa aje kugusaba imbabazi amakuru niko avuga ni ukuvuga naramuhamagaye njyewe kuko yari yagize ubwoba ambwira ase bigiye kugenda gute ampereza indahiro nyinshi zumvikanisha ko atari ariko nyuma abonye ukuntu ndi kumuvugisha neza nta n'ikibazo nibwo yabohotse ambwiza ukuri ambwira ko yabifashe akabihereza abana b'abashuti be ariko ngo abo bana b'abashuti be bamufitiye jealousy kuko ngo akora muri Shine which is not true kubera ko nkeka wenda yashatse nka excuse since ariko yambwiye ko ngo ari abana bagenzi be nawe bamugira ishyari ngo bakaba ari bo bafata ibyo ngibyo ndamubwira none se ibintu byose nge nawe twaganiriye ko twaganiriye ibintu byiza byinshi byiza ibyo bintu kandi nyine mwumvishije n'iriya comment yonyine nateye ndamubwira ko twaganiriye ibintu byinshi ko yambwiye ibintu byinshi bikugoye mu buzima nka kubwira ibyo nagufasha nkubwira n'ibyo nagufasha wamfashije byibuza nabyo ukabishyira ndamubwira ikindi
ibintu wankore ntaga abanyarwanda ba bamenyereye ndi kuvuga ibi nibi waretse ibintu byose nimba ubifite ukabiplayinga cyangwa ukabiba abashuti bawe nk'uko wabibahaye arambwira n'ibiriya gusa ndambwira okay fine hanyuma ndamubwira ndakubabariye nibyo namwe mu mubabarire ndabasabye ibi bintu nyine Brianne, ntabwo bishoboka ariko ntabwo bishoboka bikoze tutabivuganye urabizi no kuba nje kuri space nuko nyine muyango wa mugana rizina mu banyarwanda rizwi cyangwa navuze reka wa ngira ikintu mbivuga ariko ntabwo byanshimishe mu mureke ni umwana maybe nawe yize somo ni umwana Okay, merci madame. Urakoze madame ugiye. Merci beaucoup. Hey, umva mbabwire. Sinababwiye ngo muyango ubu yaramubabariye. Mana muyango sinzi ukuntu ateye. Uyu mwana w'umukobwa yanakuroga we muyango nutanitondera akagakobwa. Kazakuzanira uburozi. Genda babwiza kuri kw'Imana. Umwana w'umukobwa batuma kaza kari codinga. Bazamuha uburozi azabugo. Ngo waramana we cyokora imitima iragwira. Mana warakoze ngiye ko mu mutima nk'uwo nifitiye. Ntabwo wanzana ibisirani nk'ibi ngibi ngo twivugane. Dukeneye ko ribu idushakira uyu mwana cyangwa batubwire nimba aribo bayamutumye. Kuko hari urwego ruba rushinzwe gutuma kuri codinga. Bari codinga umuntu ugambanira igihugu bakari codinga ibintu bijyanye na ruswa n'ibiki byose ibigarasha iyi njaswa ngo ni Sonia yatumye ninde wayitumye aya yatumwe nande ngo none ngo muyango ngo nitumubara ngo natwe nitumubararire oya sha oya pe muyango abifite uyu mukwaga ahubwo nutanamwirinda ngo umwirinde we muyango azana kuroga rero ndabwira abantu bajya bababwira umuntu niba kumana umuntu niba gusongereye rimwe mba egeza ku ruhande kugira ku ruhande bwa kabiri mu imadi mahirwe uwo muntu ngo umuhaya amahirwe ngo yaje gusaba imbabazi ahubwo unatubabare buriya iyo ubonye ikirayi cyabazo ugikura mu bindi ukakijugunya unahita umwirukana muri kampani yawe kuko yazagu wirara gutyo ngo zifata wikanura gutyo akagakobwa bakirukana bakirukane no ubu uyu mukobwa amurekera muri kampani yawe cyokora muko waba ufite umutima cyokora mana imana yihera abantu imitima muyango yamuhaye umutima mwiza cyokora mureke mbabwire ese gute uyu wakamenye kazajya kagera mu menge yuko ari agashitana ari agakoko no kitwa karari kodinga ifoto yiwe nzayipostinga icyumweru cyose ngiye kumukorera kampeni mwamamaza mwereka abantu katazajya kagera no mu bantu ni kazajya kagera no mu bantu bajye bahunga oya ahubwo bajye bamwirinda ntibamuhunga ahubwo bamube hafi kuko akeneye abantu ariko bajye birinda kuvuga ni kanasema kandi ni akajajwa murakoze cyane ubwo urikiye kubirwanya ibyo birarangiye ntabwo reka birarangira ibya murakoze se reka ntibirarangira ntabwo ibintu hano birarangira ntabwo nta n'umwe uranyurwa nitunyurwa turaceceka bihita birangira ntabwo turanyurwa Godifa wumvise aya majwi ngarutse kuri abo bahost ako kajajwa uretse ko ntangiye no kutakizera karagiye kabwira muyango ngo bari abakobwa ngo birirwa bakuvuga ngo birirwa bavuga ngo ntutaha umuntu wa mbere bari gushyira mu majwi n'uwitwa Sherinador ariko Serena nawe nanone nawe nshobora none se ubu ngubu wabwirwa n'iki ko nawe bayavuze ko kari akana agasombera isimbe ari agasimba ari agashishwa Alright. Mungwe kutuzi. Uyu mwana mukobwa niba afite mama we niba afite nabakuru be cyangwa abasaza be mwicare mu mugira inama. Iyi kiga urowa urahura kora ibihumbi 20. Postinga abakobwa barenga batanu bahise bambwira ati Sonia yakoze iki? Ati niba hari ibintu by'umunwa ati aho ho rwose Sonia y'amagambo izina nyimara ku postinga guza abantu bakomeje kumbaza ngo Sonia yakoze iki nabwo ni muze kuza muraza kubyumva kuri njewe abakobwa bishutse amagambo ubwo ko ngo Sonia kongo agira amagambo ako kanu wa mana abakobwa bishutse zagiye bambwe bati ha akakazi usikateye mu bantu ngo muri iyo saro yarakubere niba ari rakubere niba ari mama ngo niko ni kaberi nimba ari kaberi ngo baravuga n'imisatsi bagiye kwisukisha ikaba yumvise amagambo bagiye kuvuga
uwo mukobwa niba ari niba ari umukobwa witwa Kaberi nagerageze rwose agabanyemo abantu bagira amatiku ntibakamuzire muri salo kuko uko nuko umwicira izina nawe nukuri none se uribaza ko uyu wati atamwicira izina noneho ngiye bambwiye bati yatu mugiye kuvuga ku by'uyu Sonia ati ya baba watutu ati Sonia nta bundi bugome bwiwe bundi ati ninjajwe aravuga arateranya yateranya abantu bakaba bahondana imitwe ati cyo nicyo tumuziho ibindi muri bu mubeshere ngo muya ngo mana yanje ngo muya ngo mana yanje ngo mbega abantu ngo ari umuntu ngo ngasenga imodoka ngo nkiriya ariko mwavana mana ariko mbega umuntu akaza mukaganira ariko nakubwiza ukuntu gashashaza mwumvise ukuntu gashashaza umuntu wese uza mukaganira agatangira gukubwira ngo barunaka barakuvuga ukaba ufite ikintu umuziho ni ukuri kw'imana nubwo waba wihangana akazana nawe wavuga wavuga urakaza ahubwo ati barunaka bahora bakuvuga kandi nawe uza amakuru yabo bigera aho ngaho ukavuga mbega akantu mbega gashishwa mbega gatsimba mbega ndakuvumye ni saa tatu na cumi n'irindwi umva mureke rero mbabwire abantu muziranye n'uriya mukobwa mumugire inama kandi ijambo ry'imana aravuga ngo murwanye satani nawe azabahunga hanyuma rero aba bahostire hanyuma wa mukobwa we niba nyirakabara rwamagaye ntiwinjize aba first of all kuba witwa umuhost ni uko umugabo kugira ngo akuza pito nyirakabari kugira ngo agutumire mu kabari ke aguhereze uhostinge iryo joro ni uko aba bizi neza yuko uri bwinjize bro uri kumva ufite abantu bari buze kugukurikira niba yagostinze uwaguze bota akagura konyage na bazoka uwo muntu arakomeza kandi arimo arakwishyura ibihumbi magana abiri magana atatu magana ane uwo muntu arakomeza guhostinge guys muragirana ishyari ry'iki umva uyu munsi ibihe turimo ubwo nyine niba ari ibya muyango ni ibya muyango igihe nikigera n'undi nawe azaba ari ibihe byiwe kandi ntabwo arigera abangamira mu kazi nta muntu araza gukora aho umuntu asanzwe akora muyango baramuhamagara kuko dukunda gukorana nanjye akabamamagara uri kumva cyangwa se nge bamamagara bambaza umuhosi nkavuga muyango kubera yuko muyango afite inshuti nyinshi z'ababosi ziza zigakonsoma uri kumva hanyuma rero nawe bakabona ayo bamuhemba ariko na nyirakabari akabona ayo asigarana urimo urumva mwandaya mwe sori mani mbabare ku cyumweru zabatse ishyari bafite oya nizo ishyari bafite ntabwo nshaka kuzongera kandi kuko oya nta kibazo bivuga mu gihe utarabatizwa keretse nyuma y'uko ubatizwa hanyuma buretse gato mwumve nzabatizwa ku cyumweru guys nzabatizwa ku cyumweru tuvuga urugero n'amagifti yanyu nzabatizwa mu mazi menshi nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye ariko ibyo uyu mwanya byo ntimubyiteho tumere nk'aho nyuma yo kwigenda bizaba byaswe uzabatizwa ku cyumweru nanjye ni kuri cumi n'imwe hanyuma reka dukomeze ngo kuki ni gute mwebwe nimba nka isimba ashobora kujya ahantu umuntu yahostinze cyangwa na shadibu bakagenda bakamanura ayo maboto n'amashampanye yaka mwebwe mukarindi mu rutuntu two muri karitsiye tugenda tukagura twa dupeti n'udupeti nabwo baza babasukira mu birahure by'imikondo urumva ni gute batazabura kubirukana muri utwo tubari ke murasetsa rero amashyari akabica mukajya muri izo saro ukaburana ngo udore buri muntu wese hano wahostinze yaba yemerewe boto yo kunywa ukagenda ukaza ngo izo nsoresore z'ubugabo bwanyu nabwo bwabuze uko bugira bucuruza inkweto mu mujyi bumwe na bumwe buba buri aba hari ntabwo ari abacuruza inkweto mu mujyi butazi no kumesa imyenda bamba bwamba bamwe babo bamwe bajya kubazanira abakiriya kugira ngo abo bacuruza inkweto bazicuruze mukabuzana mukanywa izo boto uri kumva bose agategereza inyungu y'umuntu wahostinze akayibura yarangiza aka kwirukana ugasigara wishyizemo ngo runaka ngo runaka ngafite umupfumu bro niba ukoresha abadayimoni niba ukoresha abazimu b'abapfumu kuki wumva ko n'abandi bakobwa ari byo bakoresha mwarangiza ubundi mugateranira muri iyo saro si ukuvuga umuntu mukamwiha ngo umuntu ngo amare iminsi wowe umuntu w'umubyeyi wabyaye ufite umugabo n'umwana ugira hehe urimo uravuga ngo amare iminsi itatu adataha nko gataha mu mwanya ariko cyo kora niba yatashyari n'umwe asiga ku rugo rwe ngo nazamureberere cyokora nimba hari umusigarira ku rugo muri iyo minsi itatu wenda yabivuga uwo ngubu yabisobanura wenda yabivuga ariko mu gihe utamusigarira niyo turi mu tubari ko mbona muyango ataha kare njyewe nkorana na muyango ndarahira ukuri kw'imana imana ibyumve ko kurahira imana mu bintu by'ubugoryi ari icyaha muyango niwe muntu wa mbere utakaza ko atarangiye
mugitondo ngamwandikirana ngamubaza ariko nk'ubu ngubu wa wanaye ku kazi ukaje akambwira ati Bria uje bibuka ko yongeye ufite umwana mutoya fite n'umugabo mba ngomba kujya kwitaho uri murumva kandi muyagahembwa amafaranga menshi ibyo byose mwivugisha na muhosti n'umwe mu iki gihugu uhembwa amafaranga yo muyagahembwa ntabwo bibaho none se bayahembwa bayindije ndahamya neza yuko icyumweru gishira muyanga afite nka miliyoni eshanu cyangwa se miliyoni nge yabaye makeye mwabagwa abantu ahubwo abantu muri aha kuwa gatanu muzaze muri eferi no mugura amashampanye niba mwihagazeho uretse kugenda nyine mukagizo za Nigeria bakabacukura mwamara gushyiramo ubunyunyusi mukitahira n'utwo muzaze mukatwivuza none se ntuzi ko hari nabo babaniye mwamara kwivuza utwo musigaranye akaba ari two muza kuza guhagarikamo abantu amaraso icyo ntacyo tukiveho twe duhinduye gato turaza kugaruka ariko tutarahindura wowe wa musoni yawe nudahindura iyo myitwarire yawe iyi Kigali izakugura wagakobwa izakugura kuko uzasigara uri sina nduga nkubwire muya dore iki kiganiro tukivuyeho uri kumva ariko hagataho ngaho izi sireyi zigenda zigafata ibintu zikajya kuzereza jaziri ngo abapostingire bro murimo murirushya Okay, tugaruke gato tuzoya ikindi oya reka tubwire muyango ubu twebwe rero tugiye kuba nk'abapolisi muri iyi mihanda tuzaza kuriteraho wakore tugasanga ino shinzi ikiri mu kazi tuzayitereka hanze ngo iki cyane uri seriye yego turashize eza tazamuha n'uburozi muyango aravamo bitabaye ibyo ngibyo bazajya bajya mu kiraka natwe tukijyemo tugende kumuvugiriza induru tubwira abantu muhunge shayitwaningi iyo shayitwaningi iraba recording irabafata amajwi yarihaye mana yanjye mana ribu nigira ikintu ikoze ese bundi uwo mwana umva twamenye yuko jaziri biriya bintu byose apostinga nta muntu n'umwe ubimwandikira niwe wiyandikira kipostinga yaragiye akazajya zandi igo yaragiye akazajya afata uwitwa tetanayisi akazajya ahora yiyandikira ibintu bitabaho ibintu tutazi kuri teta ibintu tutarabona kuri teta akazajya bipostinga ajya kuri Shadibu noneho yapostinga Shadibu akajya kuri posti yiwe akisubiza yaragize agasikirishutinga akajya kwipostinga wakize yarapostinze ngo mwamba bare ngo mukambwira ngo tetana isinga arimo arapostinga ibikira ngo ko yankuye ngo kuri sinapu yiwe bro umva ibyo byo ntibitindeho ribiri kubikurikirana ariko uyu mwana mumenye ko comment yose muzajya mubona ni uba wayiyandikiye nta muntu n'umwe ujya umwandikira ariyandikira akisubiza akivugisha akivugana ariko tukiri aha ngaha numvise ngo umuntu witwa Dekati yashatse kudushebekaho mumva Dekati ni inshuti ya Jazil njye ntekereza yuko turahari turuzuye Dekati wimurenganya ni nk'uko n'umuntu yakumva verisiyo y'umuntu imwe akamujyana akarumva ibintu bibiri hanyuma umenye yuko uwo mwana witwa Jazil yiyandikira komenti ja karazimenye none hakajya kubaka sefuteni w'imihanda mwabahosi mwe mubimenyere yuko muyango niwe sefuteni wanyu niba ushaka ahubwo n'akazi ujye umucaho hanyuma rero aguhesha akazi abafite ibiraka byinshi yanze kujyamo mu mwigire y'inshuti abahereza akazi bitabaye ibyo muzajya mugenda njyewe ntabwo banyirukanishije muri the wave kubera uwahakoraga ngo ari umugore wa bosi akagenda nijoro bakarara bikorera ibintu bamara kwikorera ibintu agahita amubwira ngo njyewe ngo ntabwo ngo Briane mushaka ngo kubera ko ngo we nyagushaka akaburirwa uretse gato tugende gato ni umugore we cyangwa ni ihabara rye itonde umva uko abivuga uri kumva yaragiye barabikora ari nijoro bikorera ibintu barangije kwikorera ibintu ngo baramubwiye ngo sheri ngo ntabwo rero ngo Briane mushaka ngo kubera ko ngo we na Jihad ngo bajya bamvuga ngo ubwo rero ngo ntabwo ngiye ngo yakomeza gukora ahantu ngo nanjye mpari ngo birambangamira erega bosi nawe no kudatekereza abarifashe mu gitondo abarambwiye ngo nimbe ndetse gukora none reka mbasetse nagiye ko nambona uwo mukire ejo bundi abweguranye telefone arampamagaye halo urahari kwa gatandatu se ngo uzazikore ndamubwira ntabwo mpari ngiye ko nambona n'umugore we nawe yamuhagaritse
nimba yaramubihiye niba atakimuha nk'uko yamuhaga niba byarahiye uretse gato uretse gato uwo mukobwa uretse gato uwo mugabo mwarabakoze oya twudutandiboyi mu mugi urikumva tugenda guhamagarira abakiriya ngo baze